imandwa yaja itari munguna imandwa yaja ntahandi nayibonye imandwa yaja ntahandi nayibonye umukani wayikanye niwukanira bene umucuzi wayicuye niwucurira bene imandwa yaja ntahandi nayibonye. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Impanuro TV uyu munsi turi mu karere ka Nyamagabe ni mu murenge wa Cyanika tugiye gusura abahanzi batuye hepfo ahangaha tugiye kumanukayo baturangiye ko ari ahangaha hepfo tugiye kwerekezayo. Impanuro TV tubagezaho amakuru yizewe kandi afitiwe gihamya n'ishakiro ry'amakuru yizewe. Reka tumanuke twerekezeyo hanyuma abantu bagende bahaturangira ni hariya hafi n'aho tugeze ahandi. Umucuzi wayisuri, yani ucurira bene
ndabona bimeze neza urimo uraducurangira. Ni Impanuro TV. Uyu munsi twasuye umubyeyi mu karere ka Nyamagabe ucuranga urutaro. Reka atwibwire. Nitwa Mukanyindo Generoza, nkaba ntuye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe. Tubonye urimo uducurangira. Iki gikoresho muri kuducurangira cyitwa ngo iki? Iki gikoresho cyitwa urutaro. Urutaro rwose rusanzwe rugosora, rukora imirimo yose. Nuko gusa nashatse aho nanyuze ubutumwa bwanjye ntahabura. Nashatse kwiga gucuranga inanga ndi mutoya. Wacu barambuza ngo nta mukobwa wacuranga inanga. Kare barayinyirukana. Ariko noneho kuko nari ndarabonye urutaro, hari uwajyaga iwacu kubataramira arufite, akajya noneho arucuranga, nduzi umugabo we yarutambira, nkabona ni byiza. Ndabyiga ndi umwana muto afite imyaka 7. Ndabikurana aho mbere umugore nanjye nkajya ncurangira abana banjye n'umugabo wanjye. Kugeza ubwo noneho menyekanye nkajya ncuranga no mu mikino. Mucuranga no mu mikino itandukanye. Ubwo mubyiruka hari mu myaka ya ryari? Ubundi navutse mu 1937. Ubwo mbitangira nari mutoya, nari maze nk'imyaka 7 rwose. Kuko abo bantu bari baraje iwacu muri Ruzagayura. Ni nyuma yayo. Icyo gihe mubyiruka rero babahaga ubuhe burere ababyeyi? Icyo gihe baduhaga uburere bwiza. Numva ko bamujije gucuranga inanga. Barebaga ibintu bakobwa badakwiye gukora, bakabiziririza, ugasanga bakakubwira ngo umukobwa wese wacuranze inanga ngo wazarongorwa n'uwahere. Reka bagahora umukobwa bamugenda bamureba, bakantu kose kamwonona kamugira mubi bakakanga. Bakadutoza uburere bwiza rero, bakajya batubwira kwitonda. Nubwo njye nabyirutse amashuri yaratangiye nkiga, nubwo twiganaga n'abahungu, ntabwo ibintu byo gutambana twabigiraga. Twariganaga gusa tukanuzura, tukanakundana, tukanagenderana, ariko mu buryo buzwi n'ababyeyi babizi. Ubu iyo mwitegereje mubona uwo muco wa kera se ababyiruka tukiwufite? Ntabwo ababyiruka ubona bakikoza ababyeyi babo. Usanga ni bakeya cyane, ariko none ababi ntabwo bazarutabeza ubwinshi ibyo byo. Ariko rero harimo abana badashobotse, hari abadashobotse nyine ukabona barakora ibyo bishakiye, ukabona aho ababyeyi batazi, ukabona barakurikira biriya by'ikoranabuhanga byaje mu bigenda bibigisha imico y'ahandi. Ariko ubundi twebwe twagiye twiga imico yacu ya Kinyarwanda. Umukobwa mwiza uzaba umwari mwiza, akazaba n'umugore mwiza ubereye urugo. Waruvuze umugore ubereye urugo, kumurambagiza kugeza ashyingiwe, ubukwe bwatwaraga igihe kingana iki? Byakorwaga bite? Kumurambagiza nyine baramurangaga. Umuranga yahozeho rwose. Dore nk'ubu navuye mu Bunyambiriri, nzi no mu Bufundu. Umusore ntitwari tuziranye, yamenye ari uko wamurangiye. Nuko bamaze kumukundanga rero, nawe ashyira hake rero noneho, ndetse n'ababyeyi bakabimufashamo. Ababyeyi nabo bakabaririzanya aho bagiye gushyingira umwana wabo uko hameze. Ari waba w'umuhungu ari waba w'umukobwa, bakabanza bakamenya aho bagiye gushyingira abana babo uko bimeze, imico yaho, imyitwarire yaho. Nuko bazamara gushima rero, imiryango yashimana, n'umusore yashimanye n'umukobwa, bakazagera igihe cyo gusaba, bagakwa bagakwinka. Bagakwa inka, nuko hanyuma rero
kuzageza ubukwe butaha. ese uwabaga adafite inkwano byagendaga gute? Muri iki gihe turabona abantu barakwa amafaranga ndetse bigasa nk'aho inkwano ari ikiguzi cy'umukobwa, bakabara ibyo bamutanzeho yiga, ku buryo uwarangije kaminuza aba atandukanye mu nkwano n'utarayize. Ibyo ngibyo turabigaya cyane, turabisuzugura. Nk'igihe bayihaye abana ngo bigende byubaka urugo rwabo, yewe mbona bajya banabiteranya, ari umuhungu ari umukobwa ari nkanjye ubategera, bagashyiraho bombi ubundi bikajya mu rugo rwabo. Ubundi se ko umuntu aba yarareze umwana avuga ati wampa ngo ajye ijuru azibesheho abeho neza, biriya by'inkwano y'ikiguzi n'ibi. Cyakora agashimwe k'umubyeyi ko kabaho, wenda iyo igakomeza ikabina, niyo yaba ifirizone ariko ikabina. Ibyo by'amafaranga mbona yewe ari amafuti. Ibyo uruti ni amafuti. Ingo kera zakomeraga, ubu ngubu za gatanya zariyongereye. Hakorwa iki? Mwebwe mubibona mute? Hakorwa yuko abana ababyeyi tugomba kujya turera abana, tukababwiriza imico myiza, uburere mboneragihugu bwa kinyarwanda. Hanyuma rero ibintu byo guhurira kuri za WhatsApp bakabireka. Umusore akabanza akamenya neza umukobwa agiye kuzana uwo ari we, wenda n'umuranga. Rega umuranga ntabwo ari mubi, umuranga yakurangiraga umuntu amuzi neza, azi n'imico y'iwabo, azi n'uko hameze, akakurangira. Niyo kandi atakurangira aho wirangira, banza ushishoze. Ariko amahuriranzira yo ku matelefoni, yo ku mateleviziyo ntabwo ari byiza. Nicyo gituma ingo zisenyuka. Barabeshya ngo baba baziranye, ngo baramaranye imyaka. Umuntu arikingiranye, akakwikingiranyaho, akaba yaza ugira ngo ni umuntu yahagera ugasanga biranze, cyangwa nawe usanze ugasanga biranze. Hari indirimbo mwari mumaze kuturirimbira, indirimbo yitwa Nyagitanzi. Indirimbo mwahimbye mukomoye kuki igitekerezo? Ni umugani mama yajyaga nshinga, noneho muhinduramo indirimbo byerekeranye yuko uwo mukobwa yari umwana w'umukire, noneho aza kwikundirwa n'umuhungu w'umukene, ku buryo noneho n'abakobwa ba kera ntibajyaga bakunda kujya ahagaragara, ariko bakamubwira ati kwa kana kariya, kwa Rwabuhanga habamo umukobwa mwiza cyane. Ashaka ukuntu azamubona, akabona ntazamubona kuko ntibakunda kujya ahagaragara no kujya kwigaragaza. Ubwo rero nibwo yihinduye imandwa, aho mvaga mvuga ngo imandwa yaje aha nta handi nayibonye. Uwo mukobwa niwe wabaga abitekerereza iwabo, kuko iyo mandwa yaje iwabo b'umukobwa badahari. Izihamiriza barahurura rero bajya kureba, umukobwa nawe ahururamo rero ajya kureba iyo mandwa. Nuko umusore rero aba yamukubise ijisho, nuko yamurandagiye. Nyuma byarakomeye bibanza no kubana. Mu mibanire yabo, umukobwa ukomoka ahantu bakize, mwiza cyane ku isura, ashakanye n'umukene, babanye bate? Babanye neza, bakundana cyane. Ariko noneho bagendaga bagira za kidobya zishaka kubasenyera, bikananirana, bakagira yewe no kugira ngo ajyeyo nabyo hari aho byananiranye. Ariko kubera ko umuhungu n'umukobwa bari bakundanye, barabyica byanga gupfa, baza kugira ubwo babana. Nabikozemo filime, nimubimfashamo nzayishyira ahagaragara babone uko byagenze. Byararuhanyije, ariko barabanye, baranabyarana, baranatindana rwose, ariko mu ngorane nyinshi, kuko batari bahuje ubukire. Iyo filime rero mukavuga muti muramutse mubonye ubushobozi mwayikora?
ndamutse mbonye ubushobozi twayikora bakayimfashamo ari nk'abazi gukina filime nanjye nkabayobora uko imeze tugashaka n'abakinnyi mu kigwi cyabo ngabo b'icyo gihe akareba iherezo ryabo mbega nihimba umutwe wawe uravuga ngo uwo mwana w'umukobwa nawe ni umwana nk'abandi niko iyo filime imeze. Musanga iyo filime rero hari icyo yakwigisha ababyiruka ubu ngubu bashaka kubaka ingo ndetse n'abazubatse? Ifite inyigisho zikomeye cyane ndetse icyo nayihimbiyeho n'abandi bakinnye amafilime ntawe urakivuga ntawe urakivuga babicaho nkuba barajya nko kubigeraho nkumva babiciyeho. Niyo gituma rero nicyo gituma mba numva bimbabaza kubona ntagaragaza ikintu kandi nkizi. Oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye narose turi kumwe indoro ziziriye kigugira hejuru ye. Oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye amurira kanyagwa yo yakunyeye none ukabusha intege. Oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye abatoya ni benshi abeza ntibabuze sinabuze n'umwe musaye. Oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye oya nsekera ndore surira ijyane na beze nzindire neza igoroye. Oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye oya ngwino oya ngwino iyizire muroreye. Igitekerezo cyavuye he? Iyo ngiyo nizo twaririmbaga turi abasore n'inkumi Mukaziririmbira abandi? aho ukaba wumvaga ari nk'umusore wabaga agiye wenda nka kuriya bajya kwiga mu mahanga cyangwa ari nk'ahandi agiye ati nk'iya Mukamusoni se? Aya ndirimbo ya Mukamusoni mbega nako iyo si kimwe niyo naririmba ni ukuvuga ko abamukunda akavuga ati ngwino nkurebe rwose ngwino nkurebe ati nsekera ndore ati naraye ndose turi kumwe ati nsinziriye bituma nshigukira hejuru utuntu tw'urukundo twinshi twajyaga duhimba ukaba waturimbira umukunzi wawe. Ni byiza cyane. Ubu buhanzi bwanyu murimo mugeze mu zabukuru mu myaka 83 ni murumva ari ikihe cyerekezo mushaka kubuhaho mugeze ubu? Icyerekezo nshaka kubuha ni ukuba nabyereka nk'urubyiruko urubyiruko rwose uko twabaga tumeze turi urubyiruko natwe tukiri urubyiruko kuko urubyiruko rw'ubu urabona rugatana bakajya mu binyamahanga iby'iwabo barabitaye kumva n'indirimbo zabo twebwe ntacyo dutoramo reka nta nyigisho ibamo kereka bakeya n'abandi
cyakora nyine si bose harimo abafite impanuro abagerageza harimo abagerageza. noneho hari indirimbo se z'ubu mwebwe mujya mubasha kumva mukaba umwana yiririmba ubu hari izo umuntu yumva jewe ntibishishikaza kuzifata ariko uriya mugenzi wanjye buriya we kuruza ari muto yawe aranazizi ariko hariho nka wa wundi waririmbye ngo abwira wa mwana ati urarira ugeze ku isi ati ugeze ku isi ati reka uhure n'ibibazo by'isi. Aho rero nawe ako nanenzeho gato yaramuhabuye amaze kumuhabura yamubwira ati ariko humura ibyo ngibyo rwose wowe ubuzima bwawe humura ni bwiza ngo bisoze ari byiza cyane bishimishije ariko ubundi uko yamuhabuye byari byo. izindi wumvise ukumva wagira icyo ubwira abahanzi b'ubu ngubu nk'abandi watangaho urugero ni abahe? nkuriya waririmbye ngo ndakwanga ngo nawe nushaka unyange n'ibindi byagiye bikurikiraho simbizi ibyo ariko icyo ntabwo ari ikintu cy'urubyiruko kugira ngo ubwire mugenzi wawe ngo ndakwanga. niba unamwanga se babihejeje mu mutima wawe ubishyire ku mugaragaro wese uramushaka yiye jya kureba ukunda uwo nguwo umwirorera. ndakwanga ntabwo ari impanuro. mu gihe twe twavugaga ngo ndagukunda n'ukuri kose roho yangiza ntoroka turirimba ako karimbo ni karekare ni keza kandi bihuriye ngo ndakwanga ibikosore bashyiremo impanuro z'urukundo zibwiriza bagenzi babo zifite icyo zakwigisha umuntu. nizo mpanuro uhaye abahanzi bahanga indirimbo ubu? abahanzi bahanga indirimbo ubu ngubu bajye bahanga baririmba ibintu bivugika bitari ibitutsi. mbega barebe nk'ababanjirije ba Masabo baririmbaga ngo baririmba Dariya. hari n'abandi bagendaga baririmba indirimbo z'urukundo nka wundi yitwaga bari Kasiyani barinde na Byumva Uhore bagenda bagira indirimbo nziza. hanyuma turacyaganira namwe mukomeza kutubwira ku mateka n'impanuro muha ababyiruka ndetse n'abageze mu gihe cyo kubaka ingo. hari byinshi abantu bashobora kubigiraho. kuri ubu ngubu hari icyorezo igihugu gifite cy'abakobwa batwara inda imburagihe ku bwinshi. kiriya kibazo mubona cyakemuka gite? ubundi giterwa n'iki? hari abavuga ngo abana bafite ubushyuhe babyiruka. icyo kintu mwebwe mubona cyakemuka gite? icyo kintu rwose ababyeyi babigishije ntako baba batagize ariko abana hariho abigira bakagarara ntibumve impanuro z'ababyeyi. ugasanga umwana arajya aho ashaka, ugasanga umwana arakora ibyo ashaka, ugasanga umwana ararara kuri telefone avuga hamagarana n'abasore bagiye bavuga hakibona ubundi bakajya mu buriri bakaryama. kandi yaba afite umukunzi akaba yabibwira na mama we ati kanaka ni umukunzi wanjye kandi azaza hano kunsura. akareba ko ababyeyi batabyakira neza. ababyeyi barabyakira rwose ariko ubundi bikwigira ibyigomeke ngo ajye aho batazi bakora ibyo batazi. twebwe rwose baduheraga tukiri batoya batubwira iki kirazira, iki ngiki ntuzagikore kirazira, kuzagenda ukazageza aho ubihumye uzi kirazira. uzi kirazira. hari n'abavuga ko ngo kera mwari mufite umuco wo gushyingirwa mwarakomeye ku ibanga ry'ubusugi. ubu ngubu mubona bigihari?
aho umusizi yaravuze ngo abayobe ntibazaruta abayoboke ubwiza ngo kandi umunsi wa kahera bose bazifuza kugaruka. hari ubwo umwana bijyamo nk'uko akagira ngo ni byiza, yazamara kubona ingaruka zabyo akasigara yicuza ati yamba narakomeje ubusugi bwanjye kandi atakibishoboye. abana nibakomeze ubusugi bwabo, amenye ko ari umukobwa rwose, unumujyanye amujyane ari uzapfundura ako gaseke gapfundiye keza. ntabundi niba iyo wapfunduye nyine nta kitajyamo n'isazi zirakonera. kera ntabwo ibyo byabagaho rwose, twarabitinyaga, twabonaga rwose ibintu byo gusambana ari icyaha kibi, twabaga twarabyigishijwe n'ababyeyi, twarabyigiye mu mashuri, ugakura uzi ko ari ibintu bibi cyane. n'ubu rero barabyigishwa ariko bakanga bakabicaho rwose. bamara kubona byabagarukanye ugasanga barandaraye kandi ntaho akibitangiriye. bajya bapfundikira ako gaseke bazagapfundurire nyirako. abadamu abagore bo hambere mwubahaga abafasha banyu abagabo mute? aha nasanze ba mama bafite ibyo baziririza badakora umugabo we atabimutegetse rwose, akaba atakura icumu mu ntagara aho riba riri ngo abe yagira icyo ayikoresha cyangwa yaritiza nk'umuntu, akaba wenda atatiza imfizi mu rugo. hari ibyo baziririza bigomba kubahiriza abagabo babo. ikindi kandi umuntu yubahaga umugabo pe neza, simvuga aba bana nabi nabo na kera babagaho, ariko ubundi wabaga uzi ko inshingano zawe ari ukubaha umugabo wawe. akaza niba yagiye ku kazi, niba hari ahandi yagiye, wenda yagiye no mu buhake bwabagaho, ariko agasanga wamwiteguye neza ukamwakira n'icyubahiro akwiriye mu rugo. none ubu rero hariho abumvise uburinganire babwumva nabi, bakagira ngo uburinganire ni ukwisumbukuruza ugasumba umugabo cyangwa ngo mukareshya. reka da, imbere y'amategeko murareshya koko, ariko nibura mu rugo rwe aragusumba. mu rugo rwe aragusumba rwose. ugomba kumenya ko ari umugabo mu rugo rwe akahagira, ukagira inshingano zawe, wubaha umugabo wawe kugira ngo yishime, ugakora uko ushoboye kose kugira ngo ushimishe umugabo, naho kumurenza akanwa ngo mwararinganiye murareshya, aka ntibirimo, ntabwo birimo rwose. hari n'abareka ngo ababoyi, abakozi bo mu rugo basase uburiri bw'urugo bw'umugabo. nta muntu ukwiye gusasira umugabo wawe, uko se bamenya musasi yacu. umugabo w'umuntu yaba kera barasasaga ibikangaga cyangwa iki, wasasaga uburiri bw'umugabo wawe akaburyamaho yishimye, ari we wabushashe. naho kubiharira abakozi si umukozi yasasira umugabo akaryama neza. umugore niba usasa agasasira umugabo, ukamenya ko umugabo ari butahe, atahira mu rugo rwe, yajya no ku buriri bwe agasanga bumeze neza. nta kintu cyo guharira umukozi cyangwa ngo aramutekera. niba uvuye ku kazi, yego hariho abakora bagataha nijoro, ariko banza ujye gusuzuma mu gikoni urebe ko ibyo uza guhereza umugabo wawe bitunganye. nusanga hari aho babyishe ukabikiranura, ukareba n'utundi wenda wateka twiza ariko tuza kumugeraho dusukuye. naho ubundi kuharira umukozi kaza umugabo akarya ibyo abonye, cyose ni uburinganire. uburinganire ni ukubaha umugabo. nimutubwire no ku buyobozi bwa kera mugereranyije n'ubw'ubu, aho bimeze bite? ibyo biwukundi. reka
ubuyobozi bwa kera bwari igitugu, bwari igitugu, akenshi wabonaga ari igitugu, ariko ubuyobozi bw'ubu pe nibwo navuga ahubwo ko ari bwo buringanire. Ni ubuyobozi bwiza bwegera rubanda, umuntu ugasanga umuyobozi muravugana, twarabatinyaga, yahita bati dore umuyobozi, abantu bamwe bakihisha, ukajya mu nzu baza batikana akareba ngo ntawe uhari umugabo akihisha. Ariko ubu ni ubuyobozi bwiza bwegereye rubanda, kugeza ubwo tugira na perezida umeze nk'Imana y'u Rwanda rwose. Ngo hari n'indirimbo wamuririmbiye ariko mu mishyikirano iheruka. Wanitabiriye umushyikirano wowe? Narawitabiriye kuko ndi mu buyobozi bw'umurenge wa Cyanika, mpagarariye abafite ubumuga mu murenge. Kwitabira umushyikirano ku mubyeyi nkawe ukabasha kuganira n'umukuru w'igihugu ni ibintu wakiriye ute? Ni ibintu byanshimishije cyane rwose. Naranabimubwiye yuko aho nabereye imyaka yanjye mfite 83 nta muyobozi nigeze mbona mwiza nkawe, ntawe nigeze mbona rwose. Narabimubwiye ko guhera kuri Mutara Rudahigwa niho narinze ubwenge, kugeza ubu ntawe nigeze mbona umeze nkawe, ku buryo namuhimbiye n'indirimbo. Ituririmbire rero ibashe kumugeraho rwose, muzayimundurire, muzayimugezeho. Nayise ngo Kimbagira Nyamurangwa. Paul Kagame turamukunda pe rwose, nicyo gitumye namuhimbiye iyo ndirimbo. Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira urabikwiye, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira urabikwiye, Kimbagira uru Rwanda, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira uru Rwanda, uru Rwanda Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, abakecuru n'abasaza gucaho wabakuye bakuririmba ijoro ry'umunsi. Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira urabikwiye, Kimbagira Nyamurangwa, yongerera amashuri abana bacu barigabo, Kimbagira Nyamurangwa, amashuri impande zose ntawe ukirwara ngo aheremo. Kimbagira Nyamurangwa, yongerera amashuri abana bacu barigabo, Kimbagira Nyamurangwa, neza n'amashanyarazi n'imihanda ihuza Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira Nyamurangwa, Kimbagira urabikwiye, Kimbagira Nyamurangwa, wongerera umubano u Rwanda rwacu ruragenda, Kimbagira Nyamurangwa, baruhabwa ibikombe
nyamurangwa aye warawarara yewe kimbagira urabikwiye aye kimbagira nyamurangwa ababyeyi tuvuze impundu barara yewe ngabagabo bivuga imyato aye kimbagira nyamurangwa abagabo bivuga imyato aye warawarara yewe naho ingoma zivuga urwo aye kimbagira nyamurangwa murakoze cyane n'indirimbo nziza umubyeyi twasuye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Cyanika yaririmbiye umukuru w'igihugu mwayise Kimbagira Nyamurangwa. Nyamurangwa ni muntu ki? nyamurangwa ni umuntu urangwa ku isi yose yewe simvuga ngo ararangwa mu Rwanda honyine ararangwa ku isi hose kubera ko wumvise ko hari aho yongereye umubano u Rwanda rwacu ruragendwa n'amahanga u Rwanda rwacu uhageze yifuza kuhigumira ariwe warutunganyije ariwe warugize atyo iyi ndirimbo warayimutuye tuzayimugezaho. Hari icyifuzo cyangwa icyo ushaka kumubwira? icyo nshaka kuba namubwira ni uko yamfasha. Hari igihangano cyanjye cyaheze aho ngaho nari mfite cya filime rwose irimo icyigisho cyakwigisha urubyiruko cyakwigisha n'ababyeyi mbega harimo ingeri zose ariko iyo filime yambezeho nabuze amikoro buri ukuntu nabigenza sinabona amikoro ubu rero nicyo kintu numva nifuza ibyifuzo byanjye byo yakora iki byamfasha kugira ngo bantunganyirize ibyo ngibyo. Paul Kagame waruvuze ngo ibyifuzo bindi ni bihe? ibyifuzo bindi se bifuzo bindi ubu ngubu ko aho ureba ndi ni mu icumbi ahangaha hari mu icumbi ni inzu y'umuhungu wanjye n'umukazana wanjye aho narindi barahadukuye ngo abari baragiye inyuma ngo hari ahabo ubwo rero nkaba ntagira aho nkorera nubwo namugaye rwose ntaho mfite dore ubu ahangaha ni mu icumbi umuntu anguriye nk'inzu yo kubamo nayibona gusa uyu mukazana wanjye navuga ati inzira mu nzu sinzayivamo. Murakoze cyane, reka tubashimira mu kiganiro cyiza twagiranye. Iyi ngiyi ni Impanuro TV, twari twasuye umubyeyi atuye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Cyanika, yaturirimbiye atwereka ibihangano bye, atuganiriza ku mateka ya kera ndetse n'impanuro aha ababyiruka ubu abubaka ingo. Ni byinshi yatubwiye, hari n'indirimbo yatuye umukuru w'igihugu. Reka mbashimire mwebwe mwese mwarebye aya mashusho ku Impanuro TV. Twebwe icyo tuvuga tuti ku Impanuro TV nuko tutazahwema kubashakira amakuru agezweho kandi yizewe. Njyewe nitwa Emmanuel Rukundo. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.